Imana iratwibutsa ukuntu bisanzwe kuri iyi si umubyeyi ashobora nibaza akavuga ati wenda ngiye mu nyica ari ku mwana wanjye mu mwihorere kubera impuhwe zakirye ariko ku munsi imperuka ibyo ntabwo bizabihari Imana yavuga ngo uwo munsi muzabona uwo mutingito tadhhalu kullu murdi'atin amma ardat ngo umubyeyi wose wonkeje umwana azamwirengagiza azirengagiza uwo yonkeje kandi bitajya bibaho bivuga ngo ingorane zizaba zirenze zampuhwe na zambabazi zisanzwe za kibyeyi bivuga ngo ibizabibaye bizaba ari ibintu birenze umuntu n'imitekerereze ye Imana iravuga iti watadau kullu dhati hamlin hamlaha Imana iti kandi abazaba batwita inda zizavamo watara nasa sukara iyo ni Allah ngo kandi uzabona n'abantu basinze nta nzoga banyweye wamahum bisukara imana iti kandi ntabwo mu byukuri bazaba basinze nta n'inzoga bazaba banyweye walakin azaballahi shadid imana itahubwo ni bihano by'imana bizabitangiye kuri uwo munsi bizaba bikaze cyane السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبعد شيمني كوزوبيكيري الله سبحانه وتعالى مهروني مجيشا بساكاري كونغا محمد صلى الله عليه وسلم وينابيوي نبا مخريكين وازا مخريكين وازا مسلموكا وصلى الله سبحانه وتعالى كوناتكي بشرى مراهو Ima yi gyovani wa islam, wa islamu kazi. Tuwa chako meje ku nyingi ya gata anu. Aliyo nyingi yo kwemera, umusi meruka, tukwa tanjiye, mngisomo ryacu, riheruka. Tukwa rebe hamwe ibisobanuro by'umunsi w'imperuka icyo ari cyo. Tunarebera hamwe umunsi w'imperuka uwo ari wo ndetse n'impamvu wiswe gutyo n'amazina y'umunsi w'imperuka. Ubu rero tugiye kurebera hamwe ubuhambare n'ubukomere n'ingorane n'ibizazane n'ibibazo bizaba biri ku munsi w'imperuka kwemera Allah subhanahu wa ta'ala no kwemera umunsi w'imperuka urumva kwemera Imana niyo nkingi ya mbere kwemera umunsi w'imperuka ni nkingi ya gatanu ariko ibirebye neza izo nkingi zose zirakomeye cyane mu buzima bw'umuyisilamu kubera ko ni inkingi zikomeye zihambaye mu nkingi z'ukwemera niyo mpamvu Imana yagiye izivuga hamwe izifatanyije zombi urugero no mu mvugo z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yakunze kuzifatanya zombi akazibutsa nubwo zose ko ari esheshatu dutegetswe kuzemera ariko izi ngize ebyiri kwemera Allah ngo ni ukwemera Imana imwe no kwemera umunsi w'imperuka urumva zifite aho zifitenye isano hagati izo nkingi zombi Imana iravuga iti intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga iti man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir urumva intumwa y'Imana ikunda kutwibutsa cyane kwemera umunsi w'imperuka no kwemera Imana umuntu uziko yemera Imana n'umunsi w'imperuka hadithi ikomeza ivuga iti falyukrim dhaifahu azajye azimanira yakire neza umushyitsi we nanone fala yu'dhi jarahu wemera imana n'umunsi w'imperuka ntakabangamira umuturanyi we wemera imana n'umunsi w'imperuka falyaqul khayran aw liyasmut ajya avuga ijambo ryiza cyangwa nimunanira yicecekere urumva harimo kutwibutsa cyane ihuriro n'isano hagati y'izi nkingi zombi zihuriye he rero kwemera imana Allah no kwemera imperuka n'ubundi Allah niwe uzabarurira abantu ku munsi w'imperuka Nukuvuga ngo rero kwemera Imana no kwemera umunsi w'imperuka ni inkingi zikomeye nyamukuru mu buzima bw'umwemera Imana nubwo twavuze ko zose uko ari esheshatu n'ubundi dutegetswe kuzemera Imana rero muri Qur'an iravuga iti Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil 'alamin Imana iravuga iti ese abantu bakora ibyaha harimo kwibisha iminzani n'ibindi ese ntabwo batekereza ko bazazurwa bakazurwa wa munsi abantu bazahagarikwa imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala urumva Imana iratwibutsa ko tuzahagarikwa imbere yayo tuzahagarara imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala nanone Imana muri Qur'ani irongera ikavuga iti fadhalika yawma idhin yawmun asir 'ala al-kafirina ghayru yasir
imana yawise umunsi uhambaye liyawmin azim ubwo turi kuvuga ibimenyetso bigaragaza ubuhambare bw'uyu munsi w'imperuka washingira kunyito namazina Allah yawuhaye muri Qur'an imana cyambere yawise yawmun azim umunsi uhambaye nanone imana yawise ngo numunsi ukomeye numunsi uremereye imana iravuga iti fadhalika yawma idhin yawmun asir ngo uwo ni wa munsi uhambaye utazorohera bahakanye Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa bigometse ku mategeko y'Imana nuvuga ngo uzaba ari umunsi ubaremereye cyane uzaba ari umunsi ubakomereye cyane nanone muri Qur'an ikigaragaza ubuhambare bw'umunsi imperuka nuko Imana yawise umunsi uremereye aya ni amazina yose agaragaza ubuhambare bw'uyu munsi w'imperuka nanone muri Qur'an iyo turebye suratul insan Imana iravuga iti إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا إيمانا من القرآن رفقا نقول باريابانو باكوندو بوزيما بغيهو سبغيسي باكيرينغا جيزا أمونسي أوريميري ورون فايوكو نكوفقا نانو نيماني ويسي إزينا ريوكو أرو أمونسي أوريميري نانو نيشيني تشغارا غزبو هامباري بغمونسي ويميروكا نوكو إيمانا يغارا غزيوكو هزابا هاري إجيشيكا nubwoba nibizazane ibintu bizatera abantu ubwoba bikabahahamura bidasanzwe urugero kuri uwo munsi imperuka nanone Imana iravuga iti ya ayuhannas yani suratul hajj Imana iravuga iti ya ayuhannas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma ardat wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد إذن آية زتانجرة سورة الحج آية يامبرة إيمان رفقا نقول يمن يبانو أبانو بوس إيمان أهنغاها إهامغا يبانو بوس أمري رسانجي يا بابا يمرا يا بابا يزيرا نواتا يزيرا كوكو چيني چينو چوسي چيزابا چيباري بابوس ناغو چيزاتورا نيا نقول يمن يبانو موسي مروكا ورميرا بانغابا cyangwa urabuhambaye kuri abangaba bari yabo byoroshye ni ikintu gihuje abantu bose imana iravuga iti yemwe bantu nimutinye nyagasani wanyu nimwubahe imana nyagasani muyitinye mwubahiriza amategeko yayo mwirinde ibyo yababujije muyubahe ngo mu byukuri kuko umutingito wo ku munsi w'imperuka ni ikintu gikomeye cyane bavandimwe ba Islam ngira ngo dufite ni sura muri Qur'an yitwa suratu az-zalzala idha zulzilatil ardu zilzalaha bivuga ngo igihe isi izahindishwa umushyitsi kagira umutingito wayo ari wa munsi w'imperuka nanone hano muri suratul hajj imana yisubiyemo iravuga ngo yemwe bantu mutinye nyagasani wanyu kuko umutingito wo ku munsi w'imperuka ni ikintu gikomeye cyane uzabuhambaye cyane buri umutingito nta muntu ushobora kuresista umutingito ngo avuge ngo ndahangana nawo byanga bikunda umutingito hamwe nuko iyi mitingito iba ku isi ni imitingito ifite ibipimo bitoya cyane ariko nta muntu ushobora kurwana nawo cyangwa guhangana nawo wenda gavuge ngo niba umutingito ugiye kumira abantu isi igatenguka ikamira abantu ntabwo wavuga ngo nge ntabwo ngenda cyangwa se niba ari amazi yagiye gutera hari igihe umutingito uturuka munsi ukazamura amazi hakaba imyuzure hari n'igihe ushobora kuba ahantu hatari amazi hakaba ibindi bibazo bitandukanye ariko ibyo byose birazwi iyo havuzwe umutingito ni ikintu kirenze ubushobozi bwa mwene Adamu nicyo bishaka kuvuga ni ukuvuga ngo kandi imitingito noneho iba icyambere ku gipimo gitoya bya bipimo bapimiraho ubunini cyangwa se ubuhambare n'uburemere bwawo hanyuma nanone ikindi ntabwo umutingi tuba ahantu hose icyarimwe n'umutingi tushobora kuba mu gihugu kimwe cyangwa n'igihugu ntikigeremo cyose kama umugi runaka ariko noneho ku munsi imperuka uzaba ari umutingito wagose isi yose uzaba wazengurutse watangatanze nta hantu hamwe bavuga ngo urawuhungira ahangaha hari igihe nka mu bihugu biteye imbere bamenya ngo bakareba imbere bakavuga ngo wenda turabona ibihugu bimeze ibipimo turabona hashobora kuba umutingito wenda abantu bakaburirwa mbere bakimuka bakagenda bakajya ahandi hamwe n'ubwo basiga ibyabo bitabasha kwimurwa ariko wenda ubuzima bwabo bashobora kubukiza ariko hari handi nani mitingito iza irenze igahitana abantu ikabatungura cyangwa se ubwirinzi bwabo ntibubashe guhangana n'ingaruka zabo
ngaho nimutekereza umutingito wo ku munsi imperuka uzaba wazengurutse isi isi yose nta na hamwe hasigaye hanyuma Imana iratubwira bimwe mu bintu bizatera uwo mutingito ibintu uzahita utera bidasanzwe Imana iravuga iti kuko umutingito wo ku munsi imperuka ni ikintu gihambaye cyane shukran Imana ikomeza ivuga iti yauma tarawunaha mwumve rero ngo uwo munsi igihe muzabona uwo mutingito numara gukubita ubaye tadhhalu kullu murdi'atin amma ardat Imana yavuga muri Qur'ani ngo uwonkeje ubwo nuvuga ngo umubyeyi wonkeje umwana hani Imana iratwibutsa isano rikomeye cyane hagati y'umubyeyi ubwo yabavuze umubyeyi wonkeje nago ari papa w'umwana baravuga nde ubwo baravuga nyina w'umwana kandi birazwi ko nyina w'umwana ubundi mu buzima busanzwe ni umuntu ugirira impuhu umwana we kubera rya sano bafitanye rinini cyane ry'imvune kumusama mu ngorane amezi icyenda kumubyara ibise n'ibindi kumwonsa wumva umwana turabizi ko agira isano rikomeye na mama we cyane ni ukuvuga ngo rero Imana iratwibutsa ukuntu bisanzwe kuri iyi si umubyeyi ashobora guha nibaza akavuga ati wenda ngiye mu nyica ariko umwana wanjye mu mwihorere kubera impuhwe zakirye ariko ku munsi imperuka ibyo ntabwo bizabihari Imana yavuga ngo uwo munsi muzabona uwo mutingito tadhhalu kullu murdi'atin amma ardat ngo umubyeyi wose wonkeje umwana azamwirengagiza azamwirengagiza azirengagiza uwo yonkeje kandi bitajya bibaho bivuga ngo ingorane zizaba zirenze zampuhwe na zambabazi zisanzwe za kibyeyi bivuga ngo ibizabibaye bizaba ari ibintu birenze umuntu n'imitekerereze ye icyo ni kimwe Imana itubwira kizaba cyo ko umubyeyi yazirengagiza umwana we yonkeje kandi Imana iratwibutsa ikintu cyo konsa cyane kuko bigaragara yuko mama we asanzwe amugirira inkwari kaho ngaho bizaba byamurenze icya kabiri Imana iravuga iti watadau kullu dhati hamlin hamlaha Imana iti kandi abazaba batwita inda zizavamo bw'indaya y'umunsi umwe ibiri itatu n'itanu icumi umezi abiri atatu inda zose zizavamo Imana ikomeza ivuga iti watara nasa sukara iyo ni Allah ngo kandi uzabona n'abantu basinze nta nzoga banyweye abantu bazaba bameze nk'abasinzi bataye umutwe ubwoba bwabatashye imitima yabavuyemo bakutse imitima bameze nk'abasazi bameze nk'abasinzi wamahum bisukara imana iti kandi ntabwo mu byukuri bazaba basinze nta n'inzoga bazaba banyweye walakin azab Allah shadid imana itahubwo ni bihano by'imana bizabitangiye kuri uwo munsi bizaba bikaze cyane muyindi aya nyekereza ko abenshi wenda twafashe mu mutwe iyo sura cyo gice cya Qur'an imana iravuga ngo yawma yakunu nasu kal farashi al mabthuth iyo sura turayiza benshi yawma yakunu nasu kal farashi suratul qari'a yawma yakunu nasu kal farashi al mabthuth imana iravuga ngo uriya munsi umuntu azaba meze ikinyugunyugu turakize ikinyugunyugu turakize kagasimba nyine kagenda ubona ko kaba kadafite icyerekezo kava hakajya hari imana niko yavuze kuri uwo munsi abantu bazaba bameze nk'ibinyugunyugu bidafite umurongo biri kugenda bigaruka hariya kwa kundi ubona kaguruka hariya kaza kanya kagenda kagenda iyo ni Qur'an yawma yakunu nasu kal farashi al mabithuf uwo munsi umuntu azaba ameze abantu bazaba babaye bahindutse nk'ibinyugunyugu bigenda genda bidafite aho biva naho bijya muyindi aya turi gusoma hanga Imana iti uzabona abantu basinze kandi batanyweye ahubwo bizaba ari ibihano by'Imana subhanahu wa ta'ala bavandimwe ba Islam ibyo ni bigaragaza yuko uyu munsi ari umunsi udasanzwe nanone kuri uyu munsi abana bato bazazana imvi muratekereza ikintu nk'icyo ibaze ni ukuvuga ngo umwana mutoya nawe azaba areba ibintu biri kuba bimurenge ubwonko bukore cyane n'umutima we ukore cyane ahita amera nk'ukuze agira imvi kubera ibitekerezo byinshi n'imitekerereze n'ibintu abona byamuhahamuye byamuteye ubwoba
niyo mpamvu imana muri Qur'an iravuga ngo fakayfa tattaquna in kafartum yawma yaj'alu alwildana shiba. Imana iti ni gute muvuga ko mutinya imana mu gihe mudatekereza mu gihe muhakana wa munsi abana bazazana imvi abana bazazana imvi kandi ari abana batoya kubera ibyo babona bidasanzwe bavandimwe b'Islam rero imperuka izaba no kuvuga ngo imperuka izaba hanyuma nanone ibi byose imana yatubwiye tugomba kubyemera kandi tukabiha gaciro kuko Allah subhanahu wa ta'ala ibyo yavuze ni ukuri tukemera yuko nta na kimwe imana yavuze gishobora kuba atari cyo ikindi nani uko tugomba kumenya yuko imperuka nta muntu uzi igihe izabera yaba intumwa n'abahanuzi yaba abamalayika nta muntu n'umwe uzi umunsi imperuka izabera قل انما علمها عند الله ubumenyi bw'imperuka igihe izabera imana yonyine Allah subhanahu wa ta'ala niwe ufite igihe imperuka izabera wenyine nta wundi muntu nta kiremwa yaba ari malayika yaba ari intumwa z'imana n'abahanuzi nta wundi uzi igihe imperuka izabera uretse Allah subhanahu wa ta'ala wenyine ibyo rero bihise bitujyana kumenya ngo hari ibimenyetso by'imperuka bimenyetso by'imperuka birimo ibice bibiri ntabwo twabivuga byose kubera umwanya mutoya tugiye kuvuga gusa ku bimenyetso yuko birimo ibice bibiri hari ibimenyetso bitoya hakaba n'ibimenyetso bikuru cyangwa se ibimenyetso binini bitandukanira hehe rero ibimenyetso bikuru n'ibimenyetso bitoya by'imperuka bitandukanira hehe ariko tukira aha ngaha nagira ngo mbabwire ngo kuri iyi si tujya twumva abantu ba bahagarara abandi bakavuga bati imperuka igiye kuba ngira ngo mu mwaka w'ibihumbi bibiri ayo makuru yaramamaye cyane baravuga ngo byanga bikunda ngo isi irarangiye ndetse bamwe bararaga abandi barasezera ariko hari n'abandi mu mitekerereze yabo bigaragara ko batazi imperuka icyo ari cyo hari bamwe mu bantu bagendera ku gihuha ngo imperuka irabaye ariko wareba uko bari kwifata n'uko batekereza wenda imperuka ukabona batazi imperuka icyo ari cyo urugero mu mwaka w'ibihumbi bibiri byagiye no ku binyamakuru birakomera cyane ibinyamakuru bikomeye ku rwego rwo ku isi hari n'abamwe bitwa ngo bigisha ijambo ry'imana biyita gutyo niko ndi kubivuga ko ntabwo wavuga ngo uravuga iby'imana uze kubeshya ngo imperuka iraba kandi iguta amazi kwitabaye ubundi wagombye guhita uvuga uti bya bintu nemeraga ntabwo ari byo ni ikinyoma niba umuntu agiye mu bantu akavuga ati ngiye rwose imperuka nita n'abamuzabimbaze nzabibazwe akabivuga mu ruhame hanyuma imperuka ntibe ubundi yagombye guhita asezera akavuga ati biragaragara ko ibyo nkurikira atari byo rero mu kimenyetso kigaragaza ko abantu batazi imperuka banavuga nuko ayo makuru y'imperuka cyane cyane nko mu kabihumbi bibiri harimo abantu batekereje imperuka nk'aho wenda ari nk'imyigaragambyo hari ya yindi ba wenda cyangwa ikintu runaka cyabangamiye wenda irema ry'isoko noneho bamwe bajya guhaha amakara n'ibindi kugira ngo bakore stoke ubwo urumva umuntu utekereza imperuka muri iyo njyana urumva azi imperuka icyo ari cyo ni nko kuvuga ngo ni nka kwa kundi ngo habaye ikintu gituma isoko ritarema ariko ngereka nteganye mpahe byinshi ubwo urumva aracyatekereza mu byo guteka aracyatekereza amakara urumva azi imperuka icyo ari cyo urumva bigaragara ko umuntu ntanubwo azi imperuka icyo ari nta n'amakuru y'imperuka afite urumva aracyayitiranya n'uvuga ngo isoko ntiryakoze urumva guza amakara aracyatekereza ibyo guteka no guhata ibirayi n'umuceri ubwo si imperuka urumva azi icyo ari cyo imperuka ibyo bizabyarangiye imperuka ntabwo ibyo ngibyo bizabikora ibyo bizaba twabisize mu buzima bwo ku isi ngo bizaba ari ubundi buzima uwo muceri uri kuvuga se urumva yuko rero n'abantu rimwe na rimwe banavuga imperuka batanayizi hanyuma rero kubirebana no kuvuga ngo imperuka izaba ryari قل إنما علمها عند الله يسألونك عن الساعة أيان مرساها إيمان ربي إنه إيمان من القرآن إنه برك بزا كبيرة كي أمكر يمون سوي مروكا هرأي وابوزي قل ببغيرتي إنما علمها عند الله ببغيرتي ubu menyi bw'igihemero kizabera bwihariwe n'Imana nyagasani yonyine umuntu uzakubwira ngo azigihemero kizabera uzamenye ko ari umuhanuzi w'ibinyoma
wongo na muntu numwe uzi igihe imperuka izabera imana ni yizi igihe imperuka izabera ariko cyitonderwa hari ibimenyetso byanze bikunze bigomba kubanza kugaragara nyuma y'imperuka mbere yuko imperuka iba mbere yuko imperuka igera ibyo bimenyetso rero birimo ibice bibiri hari iyo bita alamatus saati as-sughra hari n'iyo bita alamatus saati al-kubra hari ibyitwa ibimenyetso bizabanziriza imperuka ariko bikitwa ibimenyetso bitoya hakaba n'ibindi bimenyetso bizabanziriza imperuka ariko byitwa ibimenyetso bikuru nyamukuru simusiga bitandukaniye herero bitandukanye mu buryo butatu icyambere ibimenyetso bitoya ni ibimenyetso bimaze igihe kirekire bibaho ku isi urugero ku bintumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaroherejwe igahabwa ubutumwa nacyo ni ikimenyetso cy'imperuka ariko murumva ubutumwa bwe bumaze imyaka 1440 urumva kuba twavuga rero ngo nacyo ni ikimenyetso cy'imperuka ni ikimenyetso cy'imperuka gitoya ko ntabwo cyaje gikurikiranye neza n'imperuka urumva igihe intumwa y'Imana yaherewe ubutumwa niyo ntumwa ya nyuma niyo mpamvu ari ikimenyetso cy'imperuka bivuga ngo hagati ye n'imperuka nta wundi muhanuzi uzagira gute nta wundi muhanuzi uzaza ariko ku bintu mwe y'Imana yarahawe ubutumwa washize imyaka 1440 urumva ni igihe kirekire ariko nacyo tukita ikimenyetso cy'iki cy'imperuka ariko gitoya kuko ni ikimenyetso ikindi nanone ibimenyetso by'imperuka bitoya ni ibimenyetso byinshi bigenda bigaruka bihoraho ushaka gusanga hari ibyariho ku gihe cy'intumwa y'Imana nkuko tuza kubibona na nyuma yaho byakomeje n'ubu ngubu bigikomeza bigenda bigaruka byongera bigaruka byisubiramo ibyo ni ibimenyetso bitoya ariko iyo tuvuze ngo ibimenyetso by'imperuka bikuru ni bya bindi bita ngo simusiga ni bya bindi bivuga ngo ibingibi ko bigaragaye ubwo imperuka kabaye nayo iri mu nzira hafi cyane bivuga ngo hagati yayo rasul sallallahu alayhi wa sallam yatubwiye ibimenyetso 10 tuzabona imbere intumwa y'Imana ngo ntabwo muzabona imperuka kereka habanje kugaragara ibimenyetso 10 simusiga ibyo ngibyo rero 10 nta na kimwe cyari cyagaragara ariko ni ukuvuga ngo nibigaragara bizagenda bikurikirana ku buryo icyanyuma kizavaho imperuka ihitigira gute ihita iba ubwo rero ibimenyetso bikuru tuzabitindaho ariko reka tuvuge mu buryo bwihuse ibimenyetso bitoya cyambere twakivuze ni iyoherezwa ry'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam guhabwa ubutumwa kwayo icya kabiri nanone mu bindi bimenyetso hari kugaragara ko abantu babeshyi biyita abahanuzi intumwa z'Imana kumva bagenda bavuga umwe ijambo kwiyita intumwa y'Imana ngira ngo abantu babifashe nko kunywa amazi umuntu ngo ni umuhanuzi undi ngo ni intumwa y'Imana umuntu afite uko intumwa y'Imana afite uko umuhanuzi rero ubutumwa bw'Imana mu rwego rwo kohereza intumwa zayo n'abahanuzi byarangiranye n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko mu bihe bya nyuma mu bimenyetso by'imperuka bitoya harimo n'abazagaragara biyita abahanuzi b'Imana n'intumwa z'Imana hari abagaragaye ndetse intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yarabihanuye ko bazabaho hari abagaragaye tuvuge urugero mu gihe cy'ubuyobozi bwa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ubwo byari mu myaka 2 kuva intumwa y'Imana ikiva ku isi ipfuye sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr yayoboye imyaka 2 gusa mu gihe cye hagaragaye uwitwa Musaylamatul Kadhab uwo ngo wiyise intumwa y'Imana ariko ibinyoma bye byaragaragaye aravuguruzwa biragaragazwa yuko tari intumwa y'Imana na nyuma no mu bihe byagiye bikurikira no mu minsi yacu turimo muri ibi bihe abantu biyita abahanuzi b'ibinyoma bagenda bagaragara cyane ndetse intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yagaragaje ngo imperuka imbere yuko igaragara hazagaragara ababeshyi bageze kuri 30 buri wese yiyita umuhanuzi ngo ariko intumwa y'Imana inabwita ngo kandi ninjiye muhererezi w'abahanuzi nta yindi intumwa y'Imana cyangwa umuhanuzi w'ukuri uzaza nyuma yanjye hari ikibazo umuntu yakwibaza ko intumwa y'Imana ivuze 30 kandi bigaragara ko barenga ukurikije abamaze kugaragara kuva intumwa y'Imana yava ku isi igisubizo ni uko 30 bavuzwe ni babandi bazagaragara cyane bakamenyekana mbese bakaba abo twakwita prominent babandi bagaragara cyane bakigaragaza bakagira imbaraga mbese bakajya nabo bashuka koko bakabayobya ariko ubundi ugiye kubara n'abatoya bazaba ari benshi cyane ariko rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze ngo hazagaragara 30 babandi bakuru bamwe bazagaragara ibinyoma byabo mbese bigafata cyane ubwo nicyo bishaka kuvuga aho ngaho nanone ikindi kimenyetso hari amakimbirane n'ibigeragezo hirya no hino ku isi
hari intambara z'urudaca z'urudashira intambara zidashira ibyo byose ni ibimenyetso by'imperuka nanone hari intambara z'urudaca ibyo ni ibimenyetso bikomeza kugenda bigaragara nanone intumwa y'Imana yavuze ngo igihe abari abakene bazakira cyane byumvikane neza hari n'ibintu tugomba kumva neza ntabwo ibimenyetso byose by'imperuka ariko ari bibi byumvikanye neza nuvuga ngo ikintu cyose kivuze ngo ni ikimenyetso cy'imperuka ntabwo ariko abari kibi two kujya tubyumva muri iyo njyana hari ibibaho bayineca kuko bibayeho ariko atari ukuvuga yuko ari bibi urugero kuvuga ngo abantu bari abakire barakize ntabwo ari ikintu kibi umuntu akize akabibona mu buryo bwiza iyo nta n'ubwo ndavuga ngo wenda ngo nuhura n'umuntu wari wikeneye ukabona yazamutse ngo umwibasire mubwire ngo nubundi mwebwe ni mwebwe muzatuma imperuka ibaho ya ntabwo ari ibyo ngibyo ariko hari ibintu umwe y'Imana yagiye tubwira urugero intumwa y'Imana yavuze iti imitungo izaba myinshi imitungo ibe myinshi cyane usanga umuntu wenda arabara amafaranga menshi n'ubwo wenda mu gaciro ashobora kuba adafite agaciro kenshi cyane ariko imitungo ikaba myinshi ibyo rero ntabwo ari ibintu bibi iby'imperuka rero hari ibigiye biba ari bibi hari n'ibindi bibaho kubera ko ariyo mibereho y'abantu ariko gusa bikaba bisobanura ngo imperuka iri kugenda yegereza icyo ngicyo nagira ngo cyumvikane neza ikindi nanone hari imitingito hirya no hino imitingito igenda iba igahita n'abantu ikindi nanone hari intumwa y'Imana yagaragaje nanone guhemukira imiryango kuzasanga abantu batumvikana mu miryango ubwo ni nk'ibibazo bizagenda bigaragara mu isi imibanire ikagenda icika hagati y'umuryango ukabona abavandimwe ntibahuza ukabona bafitanye amakimbirane ntibavugana ntibasurana ntibafashanya mbese wa mubano mwiza wagombye kuranga abavandimwe mu muryango bafitanye isano ugasanga harimo amakimbirane no mu muryango umwe mu bantu bafitanye isano intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga muri hadithi ivuga iti mbere y'uko imperuka igera uzasanga abantu basigaye basuhuzanya ari uko baziranye gusa ubundi umuntu yagasuhuje umuntu hadithi intumwa y'Imana avuga ngo uzajya usuhuza uwuzi n'uwo utagize gute n'uwo utazi ko gusuhuza umuntu uwo muhuye wese ubundi wakamusuhuje ariko intumwa y'Imana avuga ngo mu gihe imperuka izaba yegereje abantu bazasigara basuhuza abo bazi intumwa y'Imana iti ubucuruzi bwamamare hanyuma ikindi cya kabiri ngo kugeza ubwo umugore azaba afasha umugabo we mu bucuruzi icyo nacyo cyumvikane ntabwo ari ikintu kibi kuba ubucuruzi bwa kwamamara umugore agafasha umugabo we mu bucuruzi nta kibazo kirimo ariko ni ukwerekana ni ibintu bizabaho gusa kugira ngo bitubwire ko imperuka igiye kuba ariko muri byo hari iby'ibigeragezo ku mibereho y'abantu ibyo ntabwo ari byiza bizaba ari ibibazo ariko hari n'ibindi bitari bibi ariko bizabaho nyine imperuka bikaba bigaragaza ko izaba iri hafi intumwa y'Imana ikomeza ivuga iti abantu bazaca umubano mu miryango ikindi abantu nanone bazahisha ukuri abantu bazarangwa no guhisha ukuri ubwo ni ukuvuga ngo imibereho y'abantu izasiga nta kuri kurimo batanga ubuhamya bw'ibinyoma ikindi nanone ikaramu izamamara cyane bishaka kuvuga kwiga no kwandika cyane ibitabo kwiga abantu bakaminuza icyo nacyo ntabwo ari ikintu kibi ariko nyine ni ukutubwira ibizabaho byaba ari bibi cyangwa byaba ari byiza ariko bizabaho nyine niyo reality izaba ihari ikaramu izamamara cyane abantu bige baminuze bandike ibitabo byinshi bitabo ku buryo no kubisoma utabishobora murabona ubuhanga bugenda buvumburwa n'ibindi n'ibindi nanone mu bindi bimenyetso rero intumwa y'Imana yavuze ngo abari abakene bazakira cyane ibyo twabivuze ibyo urebye n'inshamakeya y'ibimenyetso bitoya ibyo ni bimwe muri byo ariko murabyumva ni nk'imibereho ya rusange ubu ngubu turimo ugiye kuyireba wasanga ibyo bimenyetso bitoya byose bihari ariko nk'uko twavuze ni ibimenyetso bifata igihe kirekire kandi nawe ni ibimenyetso bihora bigaruka ntago birangira hanyuma nanone ni ibimenyetso bitazabigaragaza ngo yaje kabaye ahubwo ikireberwaho cyane cyane ni bya bimenyetso bikuru by'umunsi w'imperuka reka tuvuge wenda biri icumi mu mazina gusa twihuta ubwo ubutaha noneho nibwo tuzareba kimwe ku burebure kuko ntabwo twabivuga byose intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yagaragaje yuko hari ibimenyetso icumi bizagaragara icya mbere ibimenyetso bikuru bya bindi bizabaho mu gihe imperuka izaba yegereje iri hafi cyane ku buryo nibiboneka nayo izahita igira gute izahita ibikurikira ako kanya ni nayo mpamvu mbere y'uko tubivuga intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yatugiriye inama iranatuburira
yuko ushaka kwicuza no guhinduka no kugarukira Imana nyabyo ntabwo agomba kwicuza ibimenyetso byamaze kugaragara kuko niyimara kugaragara wa muryango wo kwicuza uzamaze kugira gute uzamaze gufungwa bivuga ngo amahirwe yo kwicuza no gusaba Imana imbabazi no guhinduka no kuyigarukira ni mbere yuko ibyo ngibyo bigira gute bigaragara bya bindi bikuru bya imenyetso nyamukuru icyambere rero hari masihi dajjal masihi dajjal hari bamwe numva bavuga ngo ni antikristo ariko iryo zina ntago ari zina riri mu idini y'uwisilamu ntago ari uko nguko byitwa masihi dajjal ni masihi dajjal niko yitwa nubwo kuza kwe masihi dajjal tuzamutindaho cyane ni kimwe mu bimenyetso bikuru by'umunsi w'imperuka ubwibitoya twabisoje ubu dutangiye kuvuga ibikuru masihi dajjal rero icyambere masihi dajjal azaba ari umuntu ntabwo masihi dajjal systeme tujya twumva ngo haje ngo ibyandi byitwa ngo illuminate abandi bakazana ikindi ngo niyo masihi dajjal masihi dajjal ntabwo azaba ari system y'imiyoborere runaka ntabwo azaba ari ikintu kiriho ku isi gifite imbaraga zitwa runaka zitagaragara cy'imikorere n'imiyoborere oya masihi dajjal azaba ari umuntu physically uzagaragara abantu bakamubona ntabwo ari masihi dajjal systeme ntabwo masihi dajjal impinduka runaka oya masihi dajjal ni umuntu uzagira gute ni umuntu uzabaho abantu bakamubona bagahura nawe ntabwo rose harabujya kubona ukabona n'abayisilamu bashaka kujyana muri iyo njyana ngo masihi da no ntabwo ariko bimeze masihi dajjal azaba ari umuntu ntabwo ari sisiteme y'imiyoborere ntabwo ari imbaraga runaka ngo zizaba zitegeka isi ngo zitagaragara cyangwa ikintu gifite imbaraga n'igitinyiro runaka kitagaragara oya masihi dajjal azaba ari umuntu afite aho azaturuka afite uko azagaragara afite aho azazenguruka mu isi agaragara afite abazahura n'abakabayobya afite ibikorwa azakora uwo ni masihi dajjal ntabwo ari sisiteme runaka tuzamugarukaho ariko icyo nagira ngo mvugeho gusa nuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ati masihi dajjal ndamubaburiye kandi nta muhanuzi n'umwe utaramuburiye abantu yoherejweho Yesu yamuburiye abantu be Aburahamu Mose ba Nowa ba Yakobo ba Isaka ba Ismaili bose buri wese abantu bose bamwemeraga abantu yabaga yoherejweho aha ubutumwa bw'Imana ngo ajye kubabwira ubutumwa bw'Imana yababuriraga Masihi Dajjal ivuga ngo buri muhanuzi yabaga ziko wenda Masihi Dajjal azagaragara mu gihe cye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga ngo nta muhanuzi n'umwe utaramuburiye abantu be ngo ariko njyewe uwo ni nduvuga rasul ngo njyeweho ndamubabwiraho ibitarigeze bivugwa n'intumwa n'imwe ngo imusobanure cyane nk'uko ngiye ngiye kumusobanura kubera iki kubera ko njyewe ni njyewe byanga bikunda noneho biri confirmed byaremejwe yuko azagaragara mu gihe cya umatihe mvuga ngo azagaragara mu gihe cy'ubuhanuzi bwande cyangwa ntabwo turi kubyumva neza none se undi muhanuzi uzaza bivuga ngo iki gihe kugeza imperuka izabera ni igihe cy'ubuhanuzi bwande bwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ubwo rero intumwa y'Imana ijya no gupfa yari izi ko kuko yari bizi yanavuze ko ari we muhanuzi wa nyuma usozereje abandi ubwo yari avuga ngo ubwo ari njye muhanuzi wanjye wa nyuma imperuka abizatangiriraho ni abantu banjye ubwo rero ni njyewe ugomba kumuvuga byinshi biruta iby'izindi ntumwa kuko zo zitari zinizeye neza yuko azaza mu gihe cy'ubutumwa bwazo ubwo rasu aravuga rero ngo ni njyewe uri bumubabwireho byinshi kurusha ibyavuzwe n'izindi ntumwa z'imana n'abahanuzi uko zabibwiye abantu bazo tuzamugarukaho ku burebure tuzareba ibigeragezo bizaza mbere ya masihi dajjal ibimenyetso bizamuranga tuzagaragaza aho ibintu bizamufasha kuyobya abantu no kwigarurira abantu uburyo azaba afite icyo yita ijuru icyo yita umuriro hanyuma uburyo azifashisha amashitani n'abarozi n'ibindi hari inyamaswa n'ibimera bizamufasha akajya ategeka ngo ibyatsi bimere bikamera imyaka yeri kera irumva ibyo ni ibigeragezo bikomeye cyane bizafasha Masihi Dajjal ubwo icyo cyari ikimenyetso cya mbere gikuru tuzamugarukaho cyane tuzagaragaza inzira yo kumwirinda ibihugu azajyamo ndetse n'uburyo azapfa akazava kuri iyi si ibyo ni byo tuzavuga kuri Masihi Dajjal ikimenyetso cya kabiri mu bimenyetso bikuru ni kugaruka kwa Yesu mwene Mariyamu urumva ibi birakurikirana
masi idajana amarakuza hazaza nde tuvuze kugaruka kugaruka turabyumva ntago ari ubwa mbere Yesu azabaje ku isi Yesu yahoze ku isi nkuko tubyemera Qur'an bigaragaza ni nako kuri hanyuma umugambi wo kumwica no kumubamba wabayeho ibyo nabyo turabyemera ariko ntago washyizwe mu bikorwa ndetse Qur'an itwereka ko habambwe undi utari Yesu nuvuga ngo n'igikorwa cyo kubamba cyagize gute cyabayeho ariko ntago ari Yesu wabambwe nkuko Qur'an bigaragaza ubwo rero Imana yaramuzamuye nkuko Imana bigaragaza bivanga Imana bari bicaye mu rusengero nkaha ngaha Yesu ari kwigisha abanzi baramugota hanyuma Imana rero iramutabara nkuko yatabaye intumwa nyinshi si igitangaza nkuko Aburahamu bamushyize mu muriro ntutwike ahubwo Imana ikawutegeka ngo uhinduke imbeho n'amahoro kuri Aburahamu mu muriro nkuko Imana yarinze intumwa y'Imana Yunus Jonas munda y'isamaki iminsi itatu akayimara akavamo ari muzima nkuko n'izindi ntumwa Imana yazitabaye ntago rero ari we wenyine Imana yatabaye Yesu rero baje kumufata hanyuma Yesu abaza abigishwa be ngo ninde muntu wanyitangira akajya mu kimbo cyanjye Imana ikazamuha ijuru hari umwe mu bigishwa be rero wabatanze inshuro eshatu avuga ngo njyewe mwigisha arabatanga avuga ngo njyewe niyemeye kukwitangira atanga abandi bose hanyuma ubwo ako kanya Yesu Imana yahise imuzamura mu gisenge niyo mpamvu muzabirebe n'abanditsi bo mu yindi myemerere itari ya Islam ntabwo ibyo kwandika ifatwa rye n'iyicwa rye ntabwo babivuga neza mu buryo buri clear no kugereranya kwabandi baravuga bati twabonye umuntu azamuka abandi batari ko n'uyu nguyu kuko babonye uzamutse hejuru arenga mu gisenge cy'inzu hanyuma abandi babona ufite ishusho ya Yesu kuko wa muntu wavuze ngo aritangira Yesu Imana yahise imwambika ishusho yande ishusho ya Yesu bivuga ngo abaje gufata bavuze ati uyu niwe Yesu dufashe abandi bavuga ati ariko nyamara hari undi tubonye agira gute azamuka hejuru nabyo mubitekereze rero Qur'an igaragaza ngo Imana yaramutabaye iramuzamura imuzamura iwayo mu ijuru kugeza aka kanya twemera ko Yesu ari mu ijuru ariko ari muzima atarapfa hanyuma kugira ngo azarangize isezerano ry'uko igihumeka cyose kizarangiza ubuzima bwacyo Yesu azagaruka hano kuri iyi si muri bya bimenyetso bikuru by'imperuka aze ku isi ntabwo azaza aje kuvuga ubutumwa kuko ubutumwa bw'igihe cyabyo cyararangiye azabaje nawe akurikira ubutumwa bw'umuhanuzi waje nyuma ye ariwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hanyuma Yesu nawe azaza azarangiza ubuzima bwe ku isi azarwara apfe abemera Imana bazaba ariho bazamuherekeza mukore iswala yiwitabye Imana bamuherekeze bamushyingure ariko mu byo Yesu azakora ni nawe uzakiza abantu kuko niwe uzica wa wundi bita Masihi tuzabigarukaho ku rupfu rwa Masihi Dajjal ariko guhantu tujagaragaza yuko ikimenyetso cya kabiri ni ukugaruka kwa Yesu kimenyetso cya gatatu hari abandi bantu bitwa Ya'juju wa Ma'juju Ya'juju wa Ma'juju nabo ni umuryango ni imiryango ibiri umwe yitwa Ya'juju undi muryango witwa yitwa Ma'juju ni imiryango ibiri ifite abantu benshi kandi bazaza ku isi mu bihe bya nyuma imperuka yegereje bazakora ibikorwa byinshi by'ubwangizi bazajya banyura ku mazi bayakamye birangire mbese barye ibiriho byose abantu baterwe n'amapfa n'inzara abangaba nabo ni Yesu uzabakiza abantu ariko bazaba nabo bisha abantu benshi bakoze ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeye cyane Ya'juju wa Ma'juju Qur'an nkuko igaragaza yuko bafungiranye ahantu bakaba bahora baharaturaho bafungiranye muri ubwo buvumo kugira ngo bavemo ariko Imana mu bihe bya nyuma abo bantu izabarekura kubera ko bizaba ari ibihe bidasanzwe ibyo nabyo tuzabigarukaho kino ni ikimenyetso cya gatatu kigaragaza umunsi imperuka abangaba nabo Yesu niwe uzabakiza abantu ariko bo ntago azabica Masihi Dajjal we Yesu azamwiyicira n'inkota ye ariko abangaba bitwa ba Ya'juju na Ma'juju bo ntago Yesu azabica ariko Yesu azabasabira hanyuma barinde bayenga bapfe barangire mbese bahite bavaho ariko atabakozeho ibyo byumvikane neza ikimenyetso cya kane rero hanyuma tuzabona uko Yesu azaza ku isi muri ibyo bihe byose ikimenyetso cya kane rero ni igihe izuba rizajya kurasira iburengerazuba aho risanzwe rirengera uvanga ibintu bizaba byacuramye noneho rero izuba aho risanzwe rirengera aho twita mu burengerazuba noneho niho rizajya kugira gute niho rizajya kurasira ubwo icyo gihe rero
bizaba ibintu byabaye ibindi. Ikimenyetso cya gatanu hari inyamaswa izava mu butaka, ikinyamaswa kizava mu butaka, iyo nyamaswa izazivugisha abantu, ibabaza impamvu batemera Imana, ibavugisha ibabaza kuki mutemera Imana, kuki mudatinya Imana. Mbese inyamaswa izaba ari inyamaswa idasanzwe, izayivugisha abantu, ibibutsa no kubaha amategeko y'Imana. Hanyuma ikindi hari imitingito itatu nk'uko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam izabaho ku isi muri ibyo bihe bya nyuma. Imitingito itatu intumwa y'Imana yavuze, umwe uzaba mu gice cy'amajyepfo, undi mu gice cy'iburasirazuba, undi mu gice cy'iburengerazuba. Mbese iyo mitingito nayo tuzayigarukaho. Hanyuma ubwo iyo mitingito itatu nabyo ni ibimenyetso bitatu bitandukanye. Hanyuma ikimenyetso cya nyuma ni ikimenyetso cy'umuriro, umuriro uzaka. Uwo muriro rero, uyu muriro nicyo kimenyetso cya nyuma kigaragara, kizagaragara, hanyuma imperuka ikaza igikurikiye. Uyu muriro intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yagaragaje ngo uzaza ukomotse uturutse mu gihugu cya Yemen, ngo uzaza ushorera abantu bawuhunga birukanka, kumbe kugeza ubwo bazagera aho bazapfira ari naho bazazukira. Nubwo ngo abantu bazawuhunga bawuhunga birukanka, n'urugero nibagera ahantu Imana yateganyije ko abantu bazaba ariho icyo gihe ariho bazapfira, ubwo hazahita havuga, ubwo hazavuga impanda ya kangahe. Twavuze ko umunsi w'iri kuzagira impanda zingahe, hazavuzwa impanda ebyiri tuzabibona. Hazavuzwa impanda ya mbere, ibintu byose bihite bipfa, bivuga ngo umuntu wese aho ageze n'inka n'ihe naho kiri hose kizahita gipfira aho ngaho, nta gutera intambwe nini. Hanyuma impanda ya kabiri nivuzwa, noneho bya bindi nibya n'abapfuye kera bose bahite bagira gute, bahite bazuka. Nuko nguko bizagenda. Uwo muriro rero niwe uzaza uherekeje abantu, ugenda bawuhunga bagenda birukanka ubari inyuma, kumbe uri kubajyanaho bari bugere bari bupfire. Nibahagera ngo umuriro byawo bizabirangiye, akazi kawo cyangwa mission yawo izabirangiye, ni ukwirukansa abantu no kubagezaho bagombaga kugwa. Hanyuma hahite havuzwa impanda ya mbere, abantu bagwaho ngaho. Hanyuma haze kuvuzwa iya kabiri, baba bapfuye icyo gihe cya nyuma n'abapfuye kera bose bahite bagira gute, bahite bazuka. Ibyo bimenyetso tuzahinda tugaruka kuri kimwe kimwe, wenda n'ibisobanuro. Hari bimwe bifite ibisobanuro byinshi, hari n'ibindi wenda bigufiya, nk'iki ngiki cy'umuriro ni uko nguko nta kindi. Ariko nka Masihi Dajjal afite byinshi cyane, ndetse no kugaruka kwa Isa ibn Maryam, ndetse na Ya'juj wa Ma'juj. Ibindi wenda ntabwo ari birebire cyane. Nyuma yaho ngaho tuzarebera hamwe noneho ubwo ibizakurikira. Abantu barapfuye, ibimenyetso by'imperuka birageze, abantu barapfuye, impanda ya mbere, iya kabiri. Ariko ibi ngibi nabyo bizadufata mu mwanya wenda nk'ibyicaro nka bitatu kugira ngo dusoze ibirebana n'ibimenyetso by'imperuka. Ndumva twasozereza hano kubera wa mwana muto yakunda gusubira mu kazi. وتزاكمز وتعالى إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر